Murakaza neza mu kiganiro Street Beat cy'uyu munsi. Uyu munsi twabazaniye umuntu ufite uruhare rukomeye muri showbiz y'i Rwamagana. Bakwita nde, musore? Banyita Video DJ Zoom. Yes, DJ Zoom. Ese DJ Zoom, muri make tunyuriremo ubuzima bwawe kuri umu DJ, kuba n'ibindi bintu ukora bitari ubu DJ. Kuvuga ngo njyewe ndi umu DJ, ikibazo cy'icyo nizwiho cyane hano mu karere. Mu bijyanye n'ubu DJ, natangiye ku DJ 2011. Natangiye mbaninga kuko ndi umwe mu bantu bazanye banning hano ku muhanda, hano mu karere ka Rwamagana. Kuvuga ngo uretse n'ibyo ngibyo, njyewe ndi n'umuhanzi, ndi umukinnyi wa skate zitubona mu muhanda, amapine n'inkweto z'amapine. Ni umuhanzi, mfite indirimbo zigeze muri eshatu. Ubu ndakora amashusho, ariko harimo imwe nshaka gukorera amashusho bitarenze muri izi mpera z'ukwezi kwa kane. Muri z'ukwezi kwa kane batangiye gushootinga, ku buryo mu kwa gatanu izi ndirimbo zizaba yagiye ahagaragara. Ese Emideos, tubwire, ni gute winjiye mu muziki, ukava mu muziki ukajya mu kudija, ukava mu kudija ukajya gukina skate? Tubwire, kuko numva ufite uruhare rukomeye cyane muri showbiz y'i Rwamagana. Umuziki mwinjiramo bwa mbere, umuziki ko ndabyibuka, nari nicaye muri salo ndi kumwe n'umuntu bita Isaka, uwo biga bita Isake ubundi. Ndi kumwe n'umuntu bita Isaka, ni grand frère wanjye, na Bruce Melody. Uriya Bruce Melody nyine uzi w'umuhanzi, ko yabaga inaha, twabaga ahantu hamwe na Ama G The Black, twicaye muri salo. Noneho tuvuga ku bijyanye n'umuziki, twicaye turimo kubivugaho, ndavuga ndi kubura njye ntabwo nashobora kuririmba. Bruce Melody kigiye bamwitaga Bruce, arambwira ati: "Noneho kugira ngo ubyemere, hanga indirimbo noneho habuze ino saha." Nizo dutangiye kuyikora. Nuko njye umuziki nawinjiyemo ari ibintu bintunguye. Gusa nyuma yaho naje kubona yuko umuziki biyibutamo ibintu byinshi cyane, nigira mu DJ. Njye mu DJ naho, DJ bwo ndabukomeza, ndavuga ngo gukora siporo, nkomeza nkora siporo nyine, ngura amasiketi, njyaho gukora siporo, nza gukina amafilimi, na filimi nazo nazikinnye, mbona nazo zibaho. Hari kugira ngo uyu munsi ni agashya pe. None se tubwire, ni gute ubona showbiz? Kuko nko kuri ubu ngubu baratubwira ngo showbiz ya 2010, ba Bruce Melody bagihari, ba Ama G bagihari, byari biryoshye, byari bishyushye. Ese ni gute noneho ufata iyo showbiz y'icyo gihe ukayihuza n'iki gihe? Ni gute ubona showbiz y'ubu? Iri high, cyangwa iyo mu gihe cyashize yari iri high, ubu ngubu yagiye hasi? Kuvuga ngo iyo mu gihe cyashize yari nayo yari high mu gihe cyayo, uko yari iri kabisa, nta kintu wayirenganyaho. Ariko iyo ngubu akarusho ifite ni uko ubu ngubu abahanzi benshi b'inaha ngaha barasa nkaho bahumutse ku maso. Arakora audio, ahita akora na video yayo. Urumva ko entertainment yo muri Rwamagana irimo irazamuka. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu arakora afite ubushobozi, ndavuga ngo nzajya gusaba, nzajya kugira iki, afite ubushobozi bw'uko ikintu akoze akigaragaza. For example, nka Absent Killer, ubona ko iyo bakoze indirimbo bahita bazana n'amashusho. None se wenda tugiye ngo gukora audio, gukora video, ese i Rwamagana haba hari studio ikora audio n'ikora video? Rwamagana hari studio ikora video bita Focus Image, hari na studio ikora audio. Iyo yo n'ubundi yahozeho kuva kera, iza kugenda iri kurongera iragaruka. Ese ko twaba dufite amakuru ko Unlimited yari iri gukorera i Rwamagana? Iyo n'ubundi yagarutse, kuko yakoragamo Theo. Theo niwe wagarutse, arimo gukorana na Moses. Okay. None se ubundi ikiganiro bita Street Beat wari usanzwe ukizi? Street Beat najyaga nyumva, ariko narabasha kuba nakigeramo. Gusa ni amahirwe ko uyu munsi nakigezemo, ndi kumwe nawe. Mbese uri umufana wacyo rero? Ndagifana cyane kabisa. Yes, kuri uno munsi tubafitiye umusore bita Emmy The Wall, uzwi nka DJ Zoom mu mujyi wa Rwamagana, ucuranga mu maclub agiye atandukanye ndetse unabaninga. Turimo turavuga ku buzima bwa Emmy The Wall kuri ubu ngubu bw'umuziki cyane cyane, tukareba n'ubuzima abayemo nk'umu DJ kuri ubu ngubu. Rero turagira ngo atubwire, dusoza, atubwire uburyo wumva, icyo watangariza wenda umufanizi wawe uri bugukurikire uyu munsi. Ba kintu natangariza abafana banjye ni uko bakwiye kwitegura ibintu byinshi ngiye kuzana muri uyu mwaka 2018, ibintu byinshi kandi byiza bishya. ko ngiye kubazanira impinduka z'uko bari basanzwe banze imbere n'uko bagiye kumbona. Ni ibintu bitandukanye kugira ngo twarimo gutegura gukora clip ya video ya audio yanjye. Hari byinshi nagiye ntegura hari abantu benshi nuko batari baza, ntegereje yuko baza iyo video ikaba yajya ahagaragara. Yes, murakoze cyane gukurikirana Street Beat y'uyu munsi. Stay in touch.